Gaju, ubu kwihunza inshingano buri gihe, buri gihe, buri gihe bizatugeza ku kinye nawe. Ko Magaju, ibintu byose ni njyewe urahora urabikora hano mu rugo. Ibiki se wowe ukoze? Wese umazemo iki? Mazemo iki? Nose iyo abantu bari gushakana bakaba babiri, baba bagiye kubara ngo Ngo nkenere stress, njye mba ndi kwigenga. Papa Gaju, Papa Gaju, nijoro naraye nkubwiye ngo ikigaju urabizi ameze nabi. Naraye ngusabye amafaranga, urambwira ngo amafaranga ntayo ufite, ariko hari ukuntu ugiye kubigenza. Ibyo byo nabyumvise kandi ndanabyihanganira. Ku ishuri nabwo baracyari kumbaza igihe azasubira. Nose ariko utazana amafaranga tumuvuze, na ya business turi kwigaho ngo tuyikemure, ubwo amaherezo araba yayo? Ibyo byose ushaka kunsaza. Ariko ntabwo ngusaze. Mfite gahunda ngiyemo. Papa Gaju, nta gahunda Mbese zawe. mu rugo umaze ibintu byose ni Hanyuma se tekereza, inshingano z'urugo zose nzazikora ku mutwe wajya unanabura nawe? Ngo nambaye neza, karuvati imeze neza, nta n'ikintu na kimwe uba unyitayeho. Ubu ushaka amafaranga gusa, amafaranga gusa. Papa Gaju, turi kurya nimugoroba, nyine nakusobanurira ibibazo biri hano Iyo biri stress gutuma njye zanjye nawe zawe. dushwana buri gihe, buri stress nsigaye nzi ngutera stress. Yego, hanyuma se niba nkubwira ibibazo biri muri uru rugo ukabyihunza, ejo bundi ho narabikubwiye, uzinduka mu gitondo nsanga wagiye, kugeza naho usigaye ntantabo mu buriri. Umva. Ni ibihe bibazo uri Nawe kwirukankamo? ufite inshingano muri uru rugo, ntabwo ari njye gusa. Ntabwo ari ibyo uzifite jyenyine, ariko nanjye ubyibuke hari ibyo njye nawe dufatikanyamo. Ahubwo nuko ushaka kubinterera njyenyine, uba utekereza ko bizagenda bite? Ngaho basi wenda ibyo byo nshobora kuba ndi kurengera, umbabare no kuba ndi kuvugira hejuru. Papa Gaju, gaje sinzi. Ariko uzi si uvuga gake, teretse kugura neza. Nuko nyine nuko mba ndi kukubwira ntubyumve. Gaju akeneye kuvuzwa, ikintu cyo cya mbere. Ku ishuri abizi minerval ari w'abasigaye, ayo yo nturayishyura, basi nzanayipevera njye kuyishyura, sibyo? Hanyuma uriya mushinga twari turi kumvikanaho njye nawe, byo biragenda gusa? Ubu icyo ubona ufite gahunda zo kwigenga, ibyo ukazana ibibazo byawe. Papa Gaju, nijoro nabikubwira. Ugomba Nk'amasomo. kumbwira ubona ntuje. Papa Gaju, nijoro nagiye kubikubwira ngo sinkakubwira ibibazo turi ku meza. Ibyo byo nabyumvishe, nabyubahirije. Hanyuma se n'ubu ngubu turi ku meza, wajya umva ko ukanega amatwi? Umva noneho kavu gusa, noneho wabonye kiriya gikorwa cya jane ejo bundi? Ruriya rushyashya? Ruriya rukobwa nanjye nararurebye, numvise ndufitiye irari. Njyewe siragena, niwe muntu utaranshimishije kuva nagera ahangaha. Kavuna nawe rero. Izina ry'Imana. Urareba ibintu. Mbese weho reba, nta tako, nta kaguru, nta kaboko, nta Areka size ntoya ubundi ibaze reba nawe kumubura. Reba ukuntu cya kigo cyavuyeho cyahagiye. Njye Ibyo yabiri iki kubi. kintu cya mbere kinteraga ubwoba, bariya batonya ngo bameze kuriya gafite urubasi. Hari igihe nyine hari igihe ngo uruhuruka ngo zingo ngo nahari kugera, ugasanga umuferege barawuciye bageze nk'iri. Ugasanga barambuye. Ariko kariya gakobwa kari sawa mwa, tuvuye ku by'amagambo. Arisa, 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 arisa. Oya, acarise nkaca nubwo nyine harimo amanyanga menshi Nshaka kuzamusaba. Aho njyewe umva nkubwire. Ibaze yenda yarisa, nakwita kuma rubanda, nakwiyenyegeza rubanda. Wakoraho no njyewe hari nk'igihe, urumva, hari nk'igihe hano hazaga nk'umukiriya akaja nko mu cyumba, mwumviriza najya kuba nkumva ntacyo, numva ni ntacyo neza neza ahubwo. Ariko ruba ibaze nk'ubu arisa Arisa. aja kwitenga nk'uko ugafata Noneho ugahita noneho. Nakwitunatune. Reba hirya. Umva. Nuko ungana. Nuko. Mbega ibintu. Umva, ahubwo hari akantu agatekerezo nari mfite. Hari amafaranga bahoraga baraguduha ga tipu, twakwisengereramo ikirayi. Uraye muri tipu. Tukabugabana, aho ninjye wabanza. Nkabanza rubanda ruba, kamubwira izina ry'Imana, kubera ko uzi si impamvu nje kuvuga nabanza, kuko njyewe ni nk'ari nk'ubwa mbere naba ngiye kubigerageza. Ubwo rero urumva ntabanjije neza, ubwo urumva n'ubundi. Reka nje kuva navuga ntabwo nabikora, reka. Ubwo rero aho ngaho byasaba ko tugura ebyiri zitandukanye. Uzi ko bansize ngo ndi imanzi, ngo nta manzi kibaho, kandi baransiramu. Ariko kamubwira umushinga, reka nzagurishe mu rugo mfite ibihene bibiri. Baduhereze amafaranga nze ngusengerere ikintu bita indaya ya rubanda. Ahubwo umva ikintu cya danger. Rubanda nkazikuguri. Umva, ahubwo ikintu cya danger, njye njye ntabwo nzagusaba ubukingirizo. Rero hari uruntu, urumva, hari uruntu bitaga Viagra. Ni uruki? Viagra. Ni uruki Viagra? Ngo kugira ngo umukobwa ataguseka ariko bwa mbere, ngo urarubuga noneho rukagutera imbaraga, noneho urwo runtu bitaga Viagra, ngo rurakoraga amasaha 24 kuri Ku buryo 24. Nanjye njye numva shanjye ngira ubwoba mwa reba ntareza nk'umunota ngo Noneho yewe ngo Viagra, ngo noneho ni 24 kuri 24. Ye. Mbwira njye nzavugishe mu rugo ejo bagurisha ihene, urukumva? Uzavugishe mu Tuzishyura aba ba hano se cyangwa tuzajya kwirebera utundi twiza tunyorosheje, dufite uduhu twiza? Ko naguteze amatwi, teze amatwi, wambwiye numvise. Hanyuma tukabigenza gute? Papa Gaju, wagira urambabarira, wagira urambabarira byibuze tukumva umunsi n'umwe. Ndagiye ahubwo, ndagiye. Ibyo bibazo byawe uraza kubimbwira nkabibaza. Ngo basi haguruka mu muhanda, uzi ko ari byo ndi kuzira, niba ari nabyo ndi no kuzira ntacyo nanabimenya. Wajya unyita ibyo bibazo byawe. Hanyuma njye uba wanyumvise. Igihe uzajya untera stress, ngiye kwigendera. Papa Gaju, ariko ibitekerezo ndi Ndabitekereza. kubikubwira nkomeje, ngaho basi ntacyo ntajya gusa, ujya umenya ko ibi bintu uri gukora bitaba ari isaha. Turavugana ntashe rero, sibyo? Hanyuma se ntabwo uri butahe cya gicuku, Papa Gaju? Oya, Wajya umbabara utataye. basi ukanagabanya ijoro Umbwiye ko ryawe. ushaka kugira ikintu umbwira kandi ndaba nataje, sibyo? Usanga hafi basi. Ndataha saa 2, saa 2 ndaba saa 2 kuko ni nataje. saa 4. Oya, ni saa 2. Si ufite ibintu ushaka kumbwira se? Tuze guteka iki? Ndashaka ari stress wongera kuntera. Ntacyo nyine, ngaho mbwira ikintu tuza kugutekera basi. Ibintu Utongera kubyitsibura nka nimugoroba Ibintu wanze ugomba ngo guteka basigaye urabizi. bagutekera indyo imwe nyine. Mbwira icyo ushaka ko bagutekera, icyo tuza gukora. Njyewe urabizi ikintu nkunda, uko ndi kumbaza ikintu cyumba cyakurya se, uraho utazi ikintu ngomba kurya. Ngewe ndagiye. Akazi keza. Oya, twava mu kazi tukagenda natwe tukaja ahandi. Tugashaka n'utwenda twenze kuba nka tuzima. Aho tutaba tuzimaze, bakundaga amafaranga. Ikintu kimwe ntinyira ngo bagiraga inzembe, iyo ababaye ngo arayikata. Waba wamwishuye se? None iyo wamwishuye, ariko nyine ibyo bintu babizanaga, ariko nyine bazanye ikibazo nyine cyo kuvuga ati ubushobozi bwabaye bukeya. Ntabwo babishyuye. Eba. Ariko ngo hakabaga n'ibigabo bizikubita. Twabikubita umuntu turushe mu mujyi, ahubwo nta kintu cya danger, ahubwo ikintu cya danger nakubwira, ubwo mushinga ni ubwo ngubwo. Reba, wabonye? Rebera munsi y'urugi. Nkuko wagira ni Clementine. Wabonye? Ngwino hano wereke. Hi. Star. Meze neza. Ubundi icyo mbakundira mwebwe muri abana beza. Noneho uyu ni rubanda uyu. Ubundi hari akaririmbo Ntugakinge mpari. Hari akaririmbo Mbese ko bitaga wambaye ibirenge? Twari turi mu dusuku. Ko bayakoraga ko wicara hasi. Ruba, haguruka. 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 Kuko mwambaye. Oya, ureba iyo tubabonye akanyamuneza Baje gukora haza Ariko- akanyamuneza. Hari abantu bagiye kuza hano. Mwihangane mukore utuntu twanyu hano mubifate byose mubitware mu rurimi igiye inyuma. Hagiye Bataza kubabona. Mufite gahunda? Oya, hari abantu bagiye kuza hano. Ariko reba nk'uko uhagaze nka hano ngaha, noneho ureba nyine abakiriya ukuntu baraza hano, noneho abakiriya nuko baraza bakabona njye n'akavuna, kavuna ni grand frère, njye ni petit frère. Petit frère. Noneho wewe ukaza bakatubwira ati Bakatubwira ati. Nyine ukatubwira ngo ukuntu turabakiriye. Icyo dushaka ntabwo dushaka kubabona. Mwe mufate ibintu vuba mube mugiye turaza. Nyine gahunda ukurikije ukuntu rubanda uri kuzumva gahunda hano hagiye kuza iyindi poroti nk'uko bisanzwe n'ubundi kandi musanzwe mubizi nyine gahunda hano ntabwo izo poroti zemewe twe kwibanga ryacu. Turaza kubabwira turabagurira turaza kuvugana n'uyu nguyu mumera 1000 ariko nyine ariko yafatiye nari nshaka ahubwo nyine natwe nyine muje muragira ukuntu mudutekerezaho. Nihute bagiye kuza shabageze hano hafi mugende ariko batasanga reba nka bino byenda. Murakenera ibyumba bingahe? Ntacyo turabyimenye. None dore genda kwambara ibintu bizima byarakomeye biterwa n'akazi. Oya nta kibazo ibyo turaza kubisubiramo nyuma. Nari nshaka ko amafaranga nyine nyabaha. Oya ibyo turaza kubivugana mu kanya. Shamugende mutwigisha amashyushyu none wowe wajye abantu bari kwinjira bari gukubita wewe uzi ko rubanda ari imanzi. Nyine basireka guhobere gusa guhobera gusa bari kudutinza ubu bari abatindi n'ibibazo bakoze. Ntacyo ngaho reka nguhobere ngaho mugende nyine umushyuhira wenyine hagarara neza sonerera inete kagende kamwina mwina Genda ndaguhobera aha. Oya. Kugendereza ku butani umva nkubwire genda wowe. Reka utize na zino rinete genda wireba muri miroir wawe. Genda wowe wireba. None mubwire esha umva muhobere tujye. Shabura abahungu mana yanjye umva iriya poroti irashushe my dear. Afite amafaranga? Afite amafaranga? Ntabwo agomba kuyaducika. Uramusuruzanya hano nta mafaranga. Abasorana nawe. Afite icyo bise ifaranga. Wowe ahubwo ntuntengure. Kira kitu urakibona urumva ubundi wowe akizi ugomba kwitegura. Cyangwa nibyo yindi byo gusa. Oya sha ntabyo gusha. Numva. Poroti mbese irashushe mbese imeze neza. Nimba ikubwira ubyumve uraje ubyibonera. Imeze neza cyane. Ndategereje ubwo gahunda. Yego tegereza umva ahubwo reka nze ndaje muhamagare mubaze ngageze mu kanya arambwiye ngaraje. Mbese ndafite na telefone cyakira. Umva reka mbe ndetse kumuhamagara tubanze turebe ko ibintu byose bimeze neza. Niba banashashe neza. Biriya biginga se ubundi buriya. Oya reka tubirebe buriya bishobora kuba bimeze neza. Sha wambabariye wahora n'iki koko uzi ibisigaye bibera muri uru rugo papa Gaju noneho wagiye kuzansaza abikemuraze ngo bamusekesha njye ubwanjye naramwibwirene rero gira uburyo ki washaka umwanya nyine wamushinga tuwuganireho tuwunonosore urabizi neza ko nabo abaterankunga bari batangiye kuwuzamo. Papa Gaju ati ndi bize ndahuze nta mwanya mbifitiye buri gihe mbese asigaye ambwira ko ari bize kuva aho naho umwana asigaye aremba nawe usaba amafaranga akambwira ko ahuze. Ndakumenyesha ko Gaju amaze ibyumweru 2 hano mu rugo cyane rwose kandi papa Gaju ukabona nta n'ikintu bimubwiye. Wambabariye ko ubu nsigaye numva nenda nko turi ku mutima. Mukomere. Ko shawura. Tagenda usa. Gushaka kina kinyabupfura mu gihe. Ni wowe twebwe cyerekezanye hano. Si bakutubwiye. Ninjye bari bakubwiye nyine umenya buri kimwe umenyaga ibyinjira ibyasohotse umenyaga. Uyu yitwa Kavuna naje nitwa abantu bashaka Rwanda. Amazina yaranshaka. Ni umwana mwiza ni imfubyi nta se nta sekuru. Undi musamu. Umva nyine ye mugabo. Ariko nawe ntudukange hano hano iwacu. Hano muhakurikira. Hano iwacu. Cyangwa ufunge usohoke ugende. Muzi ikintu kinzanye hano se? Urakizi ushaka kuba ikintu kikuzanye ukaba kuvuga nabi. Funga sha funga. Ye mugabo ushaka kwacisha amajyepfo. Wansora uzi ikintu kinzanye hano. Nyine mugabo hano hakorera serivisi imwe y'urutoki. Yes services. Nawe urayizi. Urayishinzwe hano. Nijye ufura nyere nijye ugira gute. Nese biragera nimara kubyuzuzaho amazi no winyara ubuzima twifura turabifuriza hehe nawe. Twe turabifura. Ugende muje gufurira. Ubuzima rero niba gushiburira mu kanya gushira amazi twe tubona nabi ntabwo turi kuvuga nabi ariko na amaca y'inda. Nyine no kugira ngo nimba winjiye hano nimba ari n'umwenda wakuyemo mbese ni agatipu n'agakweto tugana. Ese urabona naje nta meshe ngiye. Oya ni serivisi wewe wingora nakubwiye iki? Biriya bicucu by'abahungu ubu ntakizi gusa urebe ukuntu byahashashe sha mana yanjye. Ariko si ubundi kwibaza ari amafaranga tubihaye ubundi ntibibibwira nyirakica mbizi kabisa nimba mutari bubivuge. Wa mukobwa nawe yatinze ubu narutegereza rukazana urwo rukasaza. Ubu kandi wasanga umugabo agiye kuzana ari buze kumera nk'uwo bushize, ariko nanjye ndi buze kumwereka ibibazo byose nari mfite birakemukira hano hantu. Mwanjye yararwaye ameze nabi nasi uko byatinze kagire ngo bidasanga ahubwo ntarasoza. Ni nako niruza ruricara hariya umugabo aricara hano nanjye ndicara hano kugira ngo mbone uko mukura neza. Ariko nawe ntabwo ari ngombwa kugira ngo uvuge nabi. Usiga agahumbi ugira muri gahunda zawe. Uranze ariko ubu. Oya ntizina ngombwa ugizima nta gahumbi gace. Nyine wenda nta. Oh shu waje se. Nikaye. Ah shu. Meze neza. Se ibi byana bisanze no kukibitagiye kinyabupfura. Nta kibazo. Je ntahagarariye hano. Twabakiye nyine twatije tumwe karibu. Nabyana muzabe heza isomo. Nta kibazo. Meze neza. Meze neza. Ni byiza cyane. Ni karibu urisanzura. Ariko papaga urani papaga. Urani papaga ndagapfushe muzehe. Pasiteri muzima. Akura mugabo baravuga ngo baramuroze. Bamuroze ute se ko ahubwo uriya yashakishije mu bantu akigira umupasiteri ngo yari afite impano yo gutitimira ngo yatitimira bakagira ngo ni imyuka. Reba ko noneho afite na confidence wagira ngo agiye gufata perime y'indege. Ikigaragara asanzwe anabikora. Atabikora se nimba uyu munsi aje hano ejo yagiye kwa Ntuza. Kamubwire rero ugiye mwana wa mama. Ukuntu afite ikigore. Kamubwire isura buriya mugore we. Afite ikigore cyiza. Narakubwiye wakena wakira abantu bose banganyaga amarira. Buriya uriya mugore ntirirwa arira muri biriya bizu. Ukuntu uriya mugore we shahu yaragiye kwisangira uriya kanyamugire uriya wari umaze kurangiza. Nese si bavuze umupasiteri si yabasengeye kandi uriya mugabo uyu mugabo ngo yatanze amafaranga ku mupasiteri. Uwo mupasiteri agenda ahanurira uriya muhoza mama Gaju aramuhanurira ngo umugabo wawe wa nyawe si uyu ngo ahubwo ni uriya. Ntabwo ibintu nabyihanganira. Ntabwo nabyihanganira ni ukuri kw'Imana. Yego ugiye kwivanga mu ngo z'abandi se? Ntacyo na oya ruba. Cyangwa ari ikintu cyiza. Uriya mugore ni usobanura ko nagira umutima mwiza. Natwe tutamuhoza sha. Ibaze ko nari nabona kano kazi. Ibaze umuntu nje ninjiye mu ngo umujyi. Agahita avuga ati nanamuzi. Twahure yabona ukuntu umeze ni kudandabirana. Ibaze ko yampaye ibiceri 600. Kugira ngo ndebe ukuntu naramira umubiri. Igitekerezo. Urukundo. Namwereke. Ni karibu. Cyane. Yewe nari ngukumbuye. Murahageze nta kibazo yitwahageze wasuza umuntu nta kibazo. Inshuti yanjye. Sura ameze umukono gusara. Su mobira. Ese Muri abana beza. Ubwo nubwo niyicaye ubundi yiyambaye. Nakuremo n'aka gapira. Agapira gakuru. Gakuremo nta kibazo. Hano harashushe karuvati isa. Oya, nta kibazo, turaza kubitera ipasi mu kanya. Shyiraho ngaho. Urugendo si rwa Nziza cyane pe. Nzajya nasi. Mana, tuba mbese nta kuntu tuba tutagize, ariko nawe ujya uca amazi. Tanga keza. Tubiterwa n'iki buriya? Sha wambaye n'agasaro keza. Nakabona. Nuko utamenye wenda igikorerwamo, ariko ntabwo ziriya ari inzu nyine z'amacumbi nk'uko babizi Nyine ni bose. ahantu nyine abantu biyarangirizaga. Ese habaye? Kwisayidira. Ariko umugabo wawe ashobora nose yahinduye akazi. Oya. Usigaye ari umupfubuzi. Umugabo wawe mbo nawe wari kuri lisite y'abantu twakiye. Twamwakiye kandi neza, tumuha ikaze. Ariko shahu Atabyitwayemo neza. Ariko we n'agakobwa kamaneke. Cyakora nawe azi Noneho kushogora. k'inzobe urakora ko ibyo bintu noneho k'inzobe ikindi noneho. Oya, wenda kanjye Noneho rero reka reka noneho kavuga reba kariya gakobwa karakobwa maze noneho utubere tumeze. Noneho utubere turashinyitse gutya, noneho ibaza ngo urasi papa gajura, noneho mpita numva ko wenda hari ukuntu nyine Mama Gaju, reka tuve mu rwenya, njye mufitiye amakuru mabi. Papa Gaju arasambana kandi cyane, arasambana n'indaya zakuyeho umutezi werera z'amadayerera zimaze guswapa inshuro nka 800 ukandwara. Papa Gaju niwe muri kubwira cyangwa muri kubwira undi muntu? Turamwakiriye indaya ebyiri. Hanyuma se nabibwirwa Ntabwo ari papa Gaju. ko amagambo y'abantu bamushaka ubu mwari muje kugenzura. Nta bintu byinshi turi kukubwira. Nta metero. Njyewe impuhwe nkugiriye nuko twahuye kiriya gihe nyinjiye mu ukangaburira pe ukaba mu biceri 600. Ase murakomeje we. Mbonye papa Gaju. Njye noneho kugira unabyemere, njye nta mibano ya yindi nari mfitanye nawe. Iyo anyitwaraho neza akanyemera 1000, nari kumubikira ibanga. Arantutse, anyita imbwa, anyita Ari mu rugo hariya muri guest house ziriya dukodesha, ariko reka guha ubu. Ariko wari Simusize ko igipangu hakinguye. Ubu si witwaje iyihe ntwaro ko ziriya ndaya zagushwanya gusa? Nani ndamufata umukobwa uwo ari we wese cyangwa papa Gaju, ariko abona uburyo. Nawe ubanza uyice kuko n'ubundi yarazizengurukije. Ngwino nkwereke. Umuntu uri mwiza upfuye gusa ubu ngubu. Inzara nziza mbese ntiwareba. Murasa neza. Yigo. Se nta kuntu wazampayemo agasaha nk'aka? Ese wese utajya utuzanira Si gito. agasahani k'umwabuze. Mbese Ushaka cyose nzanakibahereza. Buriya ntiwareba. Erega ni wowe wacu. Tanga keza. Ni wowe wacu. Urabona icyo mushaka cyose mujye mumbwira. Nta kintu Amafaranga mba nyafite. Amafaranga arahari. Amafaranga Biragaragara. yafite kabisa. Yego pe. Ni byiza cyane. Imipira rwose ndazikeneye. Amafaranga uba uyafite. Reba aka gasaha ni keza. Gasasa. Ajya ushaka isaha. Nari nyashaka ariko nta kibazo. Yabuze n'amafaranga. Reba, biragaragara ufite isaha irenze. Biragaragara ko ufite amafaranga. N'amafaranga. Gahunda yafite icyo muzashaka nzakibakorera. Ubundi se keya kumba ngikeneye. Umuntu aba yapfuye mu Ni wowe wacu. mba navuye mu rugo nta keya. Se ninde? Wacu. Wese kuki winjirana abantu gutya? Urinda kumbwejaguraho gutyo. None se Wowe uri igiki? Nta no gukomanga abantu. Nkomanga iwanjye. Hano se ni wowe? Umva madamu. Urashaka iki se? Nta mwanya mfite wo kubwejagurana n'ushinze nkawe. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva neza? Ndakumva, ufite ikihe kibazo? Byagenze ute? Niko se kuko papa Gaju kuri gukebera uhenaheno ndeba undebera ku rutugu. Sheri. Habaye iki? Inde? Inde? Sheri hano. Hey. Umva shano we. None se byagenze bite? Ufite ikihe kibazo? Nta soni. Isoni ry'iki se? Ahubwo wowe Papa Gaju. wihute Papa Gaju! Papa Gaju ni nde se kandi? Rebana nanjye. Uri kunyumva neza? Sheri, uyu ni nde? Umva mwabushinze mwene. Mumba mureka gutuma mvuga nabi. None Uri se kunyumva wowe neza? uri kuza uri kurwana, ubundi wowe Ziba! uvuye he wowe? Nowe ntabwo ndi kukubwira ngo uzibe. Nuse uri iki? Urakomeza kubwije ndayipfura. Wowe ufite ikihe kibazo? Papa Gaju, wavuye mu rugo umbwiye ngo iki? Nuse ni papa. None wavuye mu rugo umbwiye ngo iki? Ni musaza wawe. Komeza kuntesha umutwe. None se wagiye komeza ushobora kureba nabi ntaguheza umwuka. Se wowe uyu ninde muri kumwe? Aramwishe. Reba ibintu n'umudamu wawe ari gukora sobanura n'isoni nawe umva washyano wowe ubusatsi bumeze nk'inyama y'inyoni. Uri kunyumva neza? Kuza uri kuniga abantu uri kubaniga gusa ubu ntabwo wamenye wowe. Ntabwo mfitanye ikibazo nawe. Uwo tugifitanye Papa Gaju. Wibuke ko nta kintu wari Papa Gaju ndagira ngo njye nawe turebane. Ese wowe utari kuvuga usobanurane utari kuvuga. Ijya hanze. Uyu se ni sheri wawe wambaye ndayikwigisha. Wavuye mu rugo nkubwiye ibibazo. Ziba! Nakubwiye ibibazo byose biri mu rugo. Ibyo byose wasiraga uyu ni umugore wawe. Uri kunyumva neza? Njya mu rugo ndagusobanurira. Hanyuma barinda bakomeze kuvuga. Akira. Umva urushyi rw'umugore. Uri kunyumva neza? Wambabaye sheri. Ndavuze ngo mubone hano Papa Gaju. Ndavuze ngo mubone hano. Ndagusobanurira dutahe. Yishe umuntu we. Wavuye mu rugo umbwiye ngo iki? Nkubwiye ngo wari ujye mu kazi. Ugiye kunyicira hano. Ziba, ndagira ngo njye nawe tugenda n'akantu ku kandi. Wavuye mu rugo umbwiye ngo iki? Wavuye mu rugo umbwiye ngo iki? Papa Gaju, sinakubwiye ko ngiye se mu kazi. Si wambwiye ko ugiye mu kazi? Akazi ndi kukabona wagakoze, warushye, wananiwe. Wananiwe, sibyo? Murabona batipu bo muri Nyarugunga ngo dore ngo gusa n'umwanda ngo kuhoraho. Ibaze noneho ikintu nje nabikoreye. Ibaze ko noneho Muhoza uriya mugore we ibaze ko ataratuburira akantu. Nawe ukabura. Ntabwo aratuburira akantu ukabura. Kandi ikindi uriya mugabo we noneho nasohoka hano urareba ukuntu arasohoka ameze. Ariko nanone harimo ikibazo rubanda nanone tujye turakora ibintu twabitekereje. Ikibazo none bino bikobwa ntibiramenya ko ari twebwe twamuzanye. Oya, kandi twe dukoraga hano ariko twe ziranshinze n'ubundi twanaziraburiza nazo zikanavamo zikagenda amazi abandi. Rwangiye kwinjiramo. Igiye kwinjiramo ziragiba. Ka tugende nk'abagiye gukiza tujye twishinye icyara kuri rwa ruganda. Nose waje gukiza washoje intambara reka tubihorere. Uriya mugore we nawe ko muzi. Sinakuntu umuntu yarebayo. Rubanda we. Ngwino ukuntu kiri kureba. Reba ukuntu kiri gukanura. Ndagufata biragufata. Papa Gaju kumba kaniko kazubujemo. Nakubwira Papa Gaju birindukira nkubwire ibibazo biri hano muri rugo. Urananiwe nindeka kugutesha umutwe ndi kugusakuriza. Ase maye ntufite abakubwira neza batuje. Papa Gaju umwana wanjye ari kuborera mu nzu. Bakujugunya wanjye. Umwana wanjye ari kuborera mu nzu nagusabye amafaranga kujya tujya kumuvuza. Icyo wanyirengagije. Business sozi nakubwira ngo dupange nge nawe. Wazirengagije. Ibyo byose nyine nabyihore. Papa Gaju ntabwo nakwemera ko umwana wanjye aborera mu nzu. Amafaranga warayabuze. Urabura arase. Wambwiye ngo iki? Ugomba kureka nkisanzura. Wambwiye ngo ibi byose nabibuze. Ariko umwana wanjye ari kuborera hariya uri kuzi kuyagabiza izi ndaya. Amasaha wagabye, telefone watanze, bukomo sinakubwira. Papa Gaju ndagira ngo umenyeshe ikintu kimwe utaruzi. Nafata ibyiwe. N'undi munsi. Yewe nari gufatira akayaga. N'undi munsi n'ikindi gihe. Umenye ngo njye nawe turatandukanye. Kandi divorce yihuse wanyigira. Sigarana n'izo.